Mu murenge wacu wa Byimana dufite amabuye atandukanye ducukura, by'umwihariko aya ngaya ari aha ngaha, barabasobanurira ndetse n'ibindi bikorwa muri rusange bakora. Thank you. Murakoze, guest of honors. Iyi ni Big Mining Company Limited. Ngenda Mucyo Muhire Ange Serge, iyoborwa na Hubakimana Thomas. Ni kampani y'Abanyarwanda icukura amabuye y'agaciro muri concession ya Nyagahinga, hano hakurya yacu ha Byimana. Amabuye ducukura ni amabuye ya coltan na gasegereti, ni imvange yayo ducukura mu rutare rwitwa pegmatite. Dutewe ishema rero no kuba dukora iyi mirimo muri gihugu cy'u Rwanda cyahaye ubucukuzi icyerekezo, kandi dukora ubucukuzi bugezweho butabangamira ibidukikije, kandi n'ubucukuzi bukoresha ibikoresho bigezweho by'ikoranabuhanga, ndetse ni n'ubucukuzi bubyarira umusaruro ababukora. Ubu ngubu kampani dukorera ifite abakozi 567 bakora muri iyo mirimo y'ubucukuzi umunsi ku munsi, kandi bose bahembwa neza n'ibiva muri ubu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Turi hano rero nk'igihamya cy'uko igihugu cyacu cy'u Rwanda gikungahaye ku mutungo kamere urimo n'amabuye y'agaciro. Murakoze cyane, turabashimiye.